Ariko n'uyu mupampe dore asigaye ari umugamba. Ati: "Boss, niki niki, aha twahageze, ingabo twazizanye zakumariye abantu." Ahantu mwaduhereye mudushaka. Noneho wowe icyo ukora, bakoresha icyo ushaka. Reka twumve ibibazo agiye kubahata. Abaginga mwe, ninde ubohereza ko mudasubiza? Abakobwa mwashimuse mwabashyize? Cya kirara cya mbere twari kumwe nicyo. Umva kiryo ngo baturuka ku wundi mubumbe, ariko tugiye kubica nanjye. Natwe ni imibereho mibi, twari twaraje gushaka amafaranga. Iyi filime iraryoshye. Icyo musabwa ni uko subscribe kuri YouTube channel yitwa Mayeri Kosora, mukajya mubona bino bice byose uko byasohotse. Inkomoko yacu, twebwe dushaka amafaranga. N'ibindi biri hanze, n'igice cya gatanu kiri hanze. Barakwereka bahise babyimba, baruzura imyuka, he bahise baba amavampire we. Abana noneho babaye amavampire, bya bisambo byabaye amavampire. Barakwereka noneho bya bisambo byabaye amavampire, ingabo nazo zahise zigwa igihumure. Ngabo mama we, icyo usabwa ni ukora subscribe kuri YouTube channel yitwa Mayeri Kosora, tukabonana ubutaha mama we. Tukiva kuri série ya kane, twese twinjira ku ya gatanu. Tugiye kureba aho ba bana bari babasize baryamye. Ndabona bari kugenda babyuka n'iki n'iki, bashobora kuba bari baguye igihumure. Bari kwibaza ibyababayeho, nabo ntibabizi. Nabo ntibazi ibyabayeho, kwibaza ibyabayeho ntibabizi. Bamwe baturutse hakurya, abandi barakwereka hakurya habyutse abakobwa batatu, abahungu bose tuzi iyo bara uwo Mayeri nawe yari yahasesekaye. Mayeri akimara kubyuka yaratekereje ibiki byatubayeho, yampaye nawe abona ba bakobwa hasi. Ndabona agiye abasanga, dutegereze icyo bashaka kuvuga hano. Ibisambo se twabifashe? Byabashitse bitabye. Yewe we, namwe muri aha ngaha, ariko si ubu byagenze akaba arahageze. Noneho twasinziriye. Nibwo ariko tugikanguka. Hari habaye iki? Twari twaje gufata ibisambo. Ibisambo mwese twarabifashe, byagenze. Byaraducitse. Twikoreye. Namwe nabyo mwibuka se? Kandi mbona iryo. Reka mbabwire rero, ugiye Kwibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Isi yose yaramenye, isi yose. Man, buriya ziriya ni vampire man. Buriya twa bivuge ushobora gutereta umukobwa atari kumwe nawe. Sabye tubireke, tujye gushaka. Oya, dore uko bimeze. Dushaka ibyo twari We ntambara twari. Nta mbaraga ufite zatuma zifata biriya bisambo. Wowe urazifite. Njyewe imbaraga mfite ni izizamuka no mu kirere. Ndabeshya. Njyewe twitanga. Si ubwa mbere umbonye se? Oya. Usanzwe umbona, ariko ntabwo urambona niyerekanye. Ukora. Ubu ngiye kubiyereka uwo ndiwe. Bwatwereke. Urumva? Tugende. Itonde gake mbereke uwo ndiwe. Twereke. Siko Turebe. bimeze se? Twereke nyine. Isi yose igiye Ariko shama yari abari Twereke. igiye kumenya. Bitangiye. Okay, mwebwe mubanze mujye ku ruhande, mujye ku ruhande, mujye ku ruhande. Ati mujye ku Bariya ruhande. bantu Mwandeba. njye namaze Mujye kumenya yuko ari vampire, agiye kugarukana nazo. Ati ubundi muranze. Ngiye kuzishaka kandi nzazibona. Ngiye kwihuza nazo se? Ngiye gushaka ivampire kandi nzazimenya, nzamenya uwo buri kimwe cyose, nzamenya icyo ari cyo. Mayeri ashobora kuba afite ikintu yisinzikirijemo. Tugende, tugende, tugende. Mwebwe muzabona. Ko ndabona yazanye izindi ngamba muri série ya gatanu. Tugende. Ngiye kubashaka, muzamenya Bashaka nyine ubazane. Ariko murabona ko ngiye mba ndi sérieux. Bashaka kubazane ubwo série bwawe, ntabwo turi. Ngo ngiye Mayeri, ngo nsigaye nguruka, ngo niki niki, ngo reka noneho mbahe example bari zifata zibazanire nonaha tuvugana. Gusa arabibashe, arabibashara. Yahise aguruka arabura. Nyagasani, dore vampire hakurya arajya kubiga amazi ajya cyane. Dore ko. kwimanukira. Ngira ngo mwumve utwo tugambo. Twinjire ishyamba tubashake n'ahandi hantu bagiye, ariko ubundi kumva nafite ubwoba ngo nawe warakwanza tuba ari we. Mbona ufite ubwoba, mba mbona nazi bite bya mambo vipi. Genda hariya. Mayeri ibintu aya totora ibiki, ubwo bwenge arabufite rimwe yehehe.